Yes, ndagusuhuje nanone ngo hayi kaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu niba waramaze gukanda subscribe uri umuntu w'umugabo cyane niyo mpamvu tukwemera nk'umusangirangendo wacu niba maze umugisangira ngendo wacu abandi mutarakanda subscribe namwe ni mubikore vuba vuba mwibuke mukande naho hirya kunzogera noneho mujye mutangirana amakuru natwe guhera saa 11 za mu gitondo kugeza saa 4 za nijoro tuba turimo turagucakaza kukitwa amakuru atari hivumbi rero niba wamaze kubikora uri tayari kugira ngo tujyane reka twihute cyane noneho ubu tujye muri technology gato yatubanze turebe icyo bakwita icyombo cyangwa se nushaka ukita icyogajuru byose birashoboka na mazina yabyo noneho turebe icyogajuru karundura ubushinwa bwohereje nabwo mu kirere murabizi ko hari hashize iminsi mikeya mbahaye iyindi nkuru nanone ya technology y'abarusiya nabo boherejeyo hejuru icyogajuru karundura iki ngiki cyavugishije abanyamerika ndetse batangira gutungurwa bibaza icyo uburusiya impamvu kibwohereje vuba na bwangu icyogajuru icyo cyogajuru bacyohereje hejuru mu kirere n'ubu ngubu niyo kibereye kugeza ubwo cyagiye abantu bahise bagira ubwoba bagira ngo byanze bikunze icyogajuru cy'uburusiya Rusiya gishobora kuba kigiye gusenya iby'abandi biri yongi amagambo yari menshi cyane ariko ntabwo mu by'ukuri urebye uburusiya bwuretse ko ariyo gahunda bari bafite no kugeza ubu ngubu ntabwo tuharamenyekana neza icyo cyagiye gukora hejuru mu isanzure gusa cyaragiye ibi byavugishije cyane abantu ariko bageze aho nyine batangira gukora ama judgment yabo ariko Umurusiya mu by'ukuri yavugaga ko byari hari hageze ko nawe agomba kohereza icyogajuru mu kirere ni nk'ibyo ngibyo rero ku munsi wejo nibwo umushinwa yahagurukije nawe ikindi cyakarundura aracyohereza mu isanzure ariko iki nubwo cyo icy'abashinwa bacyoherezaga mu kirere Amerika yari yabimenye nayo yiteguye guhita ikurikiza ubutasi bwayo mu buryo buhanitse cyane kugira ngo barebe icy'ubushinwa aho cyerekeza nibyo kigiyemo nguhaye ikaze ngwino rero tubane muri aya makuru hanyuma turusheho gukomezanya twatangiranye ndetse tunakomezanye ushobora kuba utuye mu Rwanda mu ntara zitandukanye z'u Rwanda ariho wibereye ndetse ari naho udukurikiranira nguhaye ikaze muvandimwe ngwino tubane muri aya makuru hanyuma tunihute tujyeho muri Congo gatoya imasisi imurenge ndetse ni Goma nangaho ibukavu na za uvira hose hari abanyarwanda bagenda badukurikirana hari abanyarwanda bagenda badukurikirana mwese tubahaye ikaze tujye mu batara mu Burundi tuveyo tujyeho no muri Tanzania Kenya Uganda abanyarwanda mwese muri ibyo bice mwese tubahaye ikaze muze twibanire nkuko bisanzwe murabizi ko yari wo muvuno wacu ntabwo tujya mu makuru tutabanjije guha abantu ikaze uwo mwanya utwara wiyemeje kandi tugomba kubahiriza tukanawukora katwihute cyane reka dusubire kuri iki cyogajuru abashinwa bohereje mu kirere biravugwa ko iki cyogajuru umushinwa yohereje mu kirere mu by'ukuri akimara kucyohereza ngo cyari kiriho intasi z'abanyamerika zagikurikiranye ariko wakwibaza kuki abatasi ba Amerika bakurikiranye iki cyogajuru kandi icyo Burusiya giherutse mu minsi nk'ine ishize kitarigeze gikurikirwa n'abanyamerika ahubwo kubera iki bakurikije ingenza iki cyogajuru cy'abashinwa uragira ngo byari kuki byo impamvu ki bagikurikiranye nubwo bagikurikiranye umushinwa ntabwo yigeze abasha kumenya yuko hariho uburyo abanyamerika baba bacyometse kugira ngo barebe ibyo kigiyemo icyogajuru cy'ubushinwa ubwo cyagendaga kimaze kugera mu isanzure hejuru cyane ariko abanyamerika batangaje ko cyageze mu kirere
kiri hejuru iyo ngiyo nk'ubutasi bwabo barimo kugicunga bajya kubona babona kivuyemo ibindi byogajuru bibiri ndetse bivuye muri icyo kimwe buri kimwe cyahise gifata inzira yacyo n'ikindi gifata yacyo urumva ko icyogajuru cy'aba bashinwa cyo cyari karundura bitewe n'ibyo cyahise gitangira gukora ako kanya abantu bahita batangira kurebana abari ababibonye b'Abanyamerika bari bari hafi cyane barimo barakigenza mu gutandukana havuyemo ibindi bibiri buri kimwe cyafashe ukwacyo ariko leta z'umwe za Amerika igumisha ijisho kuri iki cyabyaye ibindi mu isanzure kugeza ubu Amerika ivuga yuko kirimo gushaka kugira ngo irebe ibi byogajuru by'Ubushinwa aho bigiye ariko bakaba bavuga yuko impamvu bakoze ubushakashatsi no kugikurikiza ibyabo mu mayeri ari uko bari bafite amakuru yuko umunsi Ubushinwa buzaba bwarekuye icyogajuru kikajya mu kirere byanze bikunze ngo kize bizaba bigiye kugira ngo bijye hafi n'ibyo muri Amerika noneho bibashe bibinyeganyeze fresh noneho binabikurikirane ku buryo bishobora kubikuraho technology iriho cyangwa se bikaba bishobora no kubinyeganyiza bigatuma ibyo mu by'Amerika n'iby'Ubwongereza bitangira kubura network ndetse rimwe na rimwe ni ukuvuga ngo ni nk'ibitero biba byagabwe ku byogajuru by'abandi biba biri mu isanzure ariko kandi bikaba bigomba gukorwa n'Ubushinwa bitewe n'uko ngo Ubushinwa burimo burakora ibishoboka byose kugira ngo urebe ukuntu bwakura in top Abanyamerika ndetse no mu bintu byinshi haba mu by'isanzure ndetse haba no mu bindi bya ekonomi ndetse na technology batasigaye Abashinwa barimo baraharanira cyane kureba ukuntu bashobora gukura Abanyamerika kuri top ariko kandi n'Umunyamerika aba yabimenye niyo mpamvu yahise avuga ati reka tubakurikize ikindi ubutasi bwacu noneho babanze bari batuha makuru neza tumenye icyerekezo aba bantu baba bagiyemo ndetse n'ibyogabyuru byabo area bagiyemo niba koko bagiye mu bice ibyacu aho biri byanze bikunze nabyo turaza kubimenya mu isanzure kugeza ubu ibyogajuru by'Abashinwa mu isanzure kugeza ubu habaze kugeraho ibyogajuru by'Abashinwa bikaba bitanu nyuma yaho ngaho Amerika itangaza ko muri bya byogajuru bindi byavuye muri kimwe buri kimwe cyafashe ukwacyo n'ikindi gifata ukwacyo gusa aho byari bigeze birinda bijya gutandukana hari kure ntabwo ari ahantu umuntu wari uri kuri iyi si ya Rurema yashoboraga kuba yareba yaba kibikurikije ijisho ngo abashe abibone uretse gusa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yonyine yari yabyometse yashizeyo ingenza nayo ifite uburyo yaba yohereje uburyo bushoboka cyane bwo gukurikirana iki cyombo cy'Abashinwa icyogajuru cy'Ubushinwa bacyise izina rya spacecraft uyu ugiye kwireba neza usanga nayirimo ibintu byerekeranyemo n'ibya gisirikare ariko mwibuke ko cyakindi cyo cy'Abarusiya bohereje ejo bundi nacyo cyari cya gisirikare ndetse cyajyaga gusanga bigenzi byabo biri mu kirere bikorwamo ingabo z'Abarusiya zishinzwe kurwanira mu isanzure kugeza ubu ni nk'uko biri kuvugwa nubwo iki ngiki cy'Abashinwa nacyo kigiye mu kirere ariko cyo nta basirikare bari bakirimo uretse gusa nubwo cyerekeyeyo bivugwa ko nacyo gishobora kuba gikora ubutasi ariko cyo atari iby'abasirikare kikaba cyo gikora mu buzima busanzwe gifite ibindi bintu gikora ariko bitajyanye n'ibya gisirikare ku buryo wanacyita icya gisirikare ngo cyo ni icy'abasivili ariko gifite technology ikomeye cyane ku buryo gishobora kuba cyatanga amakuru y'ibindi byogajuru byaba bihuriye aho mu isanzure ngayo nguko reka noneho twerekere mu yandi makuru ndibaza ubisobanukiwe ku cyogajuru cyari cyagiye hejuru mu kirere gikurikiwe n'iby'Abanyamerika ngo barebe aho cyari kigiye ariko
ariko kandi twibajije impamvu iki abanyamerika bakurikije icyogajuru icyabo bagikurikije ingenza kandi icy'abarusiya cyeje ubundi ntabwo bigeze bagikurikiza ingenza ngayo nguko nitumenya andi makuru turaza guhita tuyabagiye tuyagarukaho tubabwire impamvu.